Kutari amagambo, murenze iki? Murenze hehe ko murutwa n'uyu muturage wibereye hano muri comment utazi ibyo ari byo? Ntabwo naje kubasotora, ntabwo naje kubagira inama, kuko njyewe murabizi sinjya mbagira inama. Nimuzigirirwa, si njyewe waba uje guhinura ibyagondamye. Ibigondamye n'ubundi bimaze imyaka n'imyaniko bigondamye, bizaguma bigondame still. Mu gihe tugifite abantu nk'abo dufite, bizagondama bro. Ntabwo ari njyewe waje kubagira inama, sinaje no kubahugura, nta nubwo naje kubabwira uko mwitwara. Buri wese ajye yitwara uko abyumva mu gihe cye, ariko ibintu murimo bizadusiga ahantu habi, kandi ntabwo bizahasiga umuntu umwe cyangwa babiri, twese bro, twese ibi bintu bizatugiraho ingaruka. Nta muntu n'umwe usigaye, twese ibi bintu bizatugiraho ingaruka hadasigaye n'umwe. Inkoni ikubise mukeba uyirenza iki? Uyirenza urugo. Inkoni ikubise mukeba uyirenza urugo. Nta uwo muntu azareke kubakebura ngo ababwire ko muba muri kuraburiza man, muba mwaraburije bro. Iyo mubona abantu bota abasitari nk'ukuntu babo nyine nuko icyiza nuko mufite ababari inyuma babavugira, bakabambika isura nzima kandi nta sura nzima. Nicyo cyiza cyonyine mufite abantu babatwikiraho igishuka, ibintu byanyu bibi bakabisigiriza kugira ngo bakomeze kubyerekana nk'aho ari byiza, kandi ntacyo dufataho, ntacyo turi kumva, ntacyo turi kumenya. So njyewe abantu banjye ndabakunda, abantu munshyigikiye ndabashyigikiye, abantu mwumva ko dukwiye kuva mu matiku tugakundana tukubahana man. Umuhanzi akubaha umunyamakuru, umunyamakuru akubaha umuhanzi. It's okay, ntacyo bitwaye. Then wajya ushaka gukora planka yawe, ugakora planka yawe mudatukanye, tukubahana kandi ibintu bikagenda neza. Twakubahana ibintu bikagenda uko byagakwiye kugenda, umuziki ugakorwa, umupira ugakinwa, filime zigakinwa, impano nshyashya zikazamuka. Ariko mpano ubwo muzi impano ziri hano zishaka kuzamuka zabuze ahantu zinyura, ariko bakaba babaha platform mukazipfusha ubusa. Muzi talent ziri hano? Hano dufite tala nyinshi zirenze zishobora no kuza zakora ibintu hano mukabona ibintu byose mwakoraga byari umwanda, ariko they don't have platform. None mwe bazihaye umva mugejeje abantu habi. Ngaho ibibazo, ngaho amashyari, ngaho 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 ngaho. Ariko ubundi reka mbabaze, mubona mutazicana? Tujye tuvugisha ukuri. Njye mbona ikintu gisigaye mu bintu byanyu ari ukuzicana bro. Muzicana bro, muzicana, dore muzicana, dore ngaho mbivugiye, dore ibi bintu muba murimo muzareba ibintu bizasiga. Murimo murabicira ingoni kandi ari urukonda. Hari umunsi umwe ibi bintu muri gukora bizabagaruka. Iyo ubona umuntu ahagarara hariya akabwira undi mana, akamubwira amagambo asesereza, akamuhindura, mukajya hariya mukarebera tu, mukajya hariya mukarebera, mukumva ibintu muri gukora ni neza. Mureke twubahane man. Njyewe nta kindi kintu mba nshaka kubabwira, mureke twubahane. Njyewe murabizi simba muri izo timu, nta timu n'imwe mbarizwamo, nta muntu n'umwe mbarizwa ku ruhande rwe. Ariko ntago tuzabareka mukomeza gufata Abanyarwanda mukabica mu mutwe. Umunyarwanda asigaye yumva itiku gusa. Umunyarwanda asigaye yarahabye umutima. Umupeta arashaka kuza afite talent nshyashya. Ngenzi umupeta ufite talent, ariko yirirwa ambwira ati: "Bitewe n'ibintu mbona, ntago nakirirwa ndirimba." Ndikumana William, ibintu uvuze nibyo. Abantu bari kumbaza ngo ko ndi kuvugira mu migani. Ngewe mvugira mu migani kuko nta ruhande na rumwe ndiho. Ariko uruhande ndiho ni urukora ibintu byiza. Niba uzi ko ukora ibintu byiza, wowe muri wowe ukaba ubyiyumvamo. Ariko mujye mureka ubundi, tureke kuvuga ngo nkora byiza, ngo uriya akora bibi. We niba muri we wiyumvamo ko ukora ibintu byiza, ndi ku ruhande rwawe. Ariko niba nawe ubizi neza ko ucabiranya abantu, ni ukuri nta kintu na kimwe, nta kintu sha, sinkwitayeho. Dukwiye kumurika impano nshyashya, twereka Abanyarwanda impano nshyashya zagira icyo zinjiriza igihugu, zagira icyo zifasha igihugu, tukereka abantu ibintu bishya. Ibaze, yes, Blessed, ibyo uri kuvuga nibyo. Ibaze kugira abantu, kugira Imana ikagupfira ubusa kubera abantu, man, kubera guhunga abantu. Ese ko mubona bamwe muri twe tubigerageza bikanemera, mutekereza ko umuntu udafite aho ahungira bizagenda bite, man? Usibye ko bamwe muri twe muba mwaratunaniwe, byarabacanze. Usibye ko bamwe mu bananirwa, umunsi ibintu muba murimo byabacanze koko, bizagenda bite? Kandi bizabacanga, kandi bizabacanga. Dore ngaho ayo mashyari n'ubwo bugambanyi n'ibyo biki byose bizabacanga. Bizabacanga, dore ngaho ndi, bizabacanga. Kuko iyo ugerageje gutwika cyane uhiramo, bro, uhiramo. Hari umunsi muzatwika mugahiramo. Abanyarwanda nabo ko bazi ko kubota, ko bazabota. Reka twivire kuri ibyo biganiro, mba ngira ngo tugire ako tunyuzamo, Sibyo? Reka twivire kuri ibyo bintu, twizamurire abantu hano, twiganirire ibindi bintu byose tubiveho. Ako kari agaciyemo, tuba tugomba kunyuzamo abantu, umuntu akababwira uko abyumva. Tuba tugomba kunyuzamo umuntu akabwira.